rero iyi force ya FDLR iri hakurya hariya uko ikibazo dufitanye nayo ntabwo ari ikibazo cy'imibare myinshi ntabwo ari ikibazo cya numbers no hatazagira uwibeshye ntabwo ari ikibazo cy'imibare numbers ntabwo ariyo issue ntabwo ariyo threat ikomeye cyane threat ikomeye cyane menace tuyibonamo ni ingengabitekerezo ya genocide buriya niyo twe niko tubi quantifying ni nako tubara threat ni ingengabitekerezo ya genocide niyo threat ikomeye cyane tubona ntabwo ari imibare ntabwo ari numbers na bora yabyivugiye ati bariya ntaho bazagera ibyo kurwana byo ntabyo bashoboye na bya bindi by'iminota 5 hano ndanabisubiramo n'uyu munsi ntayo bamara hano ntayo bamara ariko mwibuke ko ingengabitekerezo ya genocide itangira mu mpera ya za 50 yatangiwe n'abantu b'intiti bakeya cyane Dr. Bizimana agomba kuba wabazi kuko ubushakashatsi bwe n'abavuga jabona abo njya numva bavuga nabitwa bagitera n'abandi ariko mumenye ko abatangiye ingengabitekerezo ya genocide ntabwo ari abanyarwanda bose no ntabwo ari kuvuga ngo u Rwanda rwose abanyarwanda bangahe ngo barahagurutse ni intiti n'abantu bake cyane bashobora kuba batari bageze n'icumi none se niba muri 59 abantu 10 barubatse ingengabitekerezo ya genocide nyuma y'imyaka 30 hagapfa miliyoni bakica miliyoni ubwo ngiye wagiye ubara ngo ni threat ntoya ntabwo ari threat ntoya twebwe niko tubara threat nuko tuyibona ntabwo bavuga ngo FDLR iri hariya ifite ingengabitekerezo ya genocide yamaze no kuyikwiza muri Congo aho igiriye yo nta kindi yakoze nuko kuyikwiza muri Congo tuhana imbibi hano hanyuma ukavuga ngo ntabwo ari threat no ni threat ikomeye cyane bari abatangiye CDR minister yatubwiye abayitangiriye hano muri university ya Nyakinama bari abarimu wenda batageze 10 ariko CDR icyo yakoze mu gihugu mwarakibonye niba baratangiriye akantu agatekerezo muri university ya Nyakinama CDR yari yubatse ku rwego rw'igihugu guhera hejuru kugera kuri siriri hasi ari nako umutwe w'intera hamwe wayo wubatse kugira hasi niyo mpamvu mezi 3 hapfuye miliyoni y'abantu ariko bitangiwe CDR itangiwe n'agatsiko k'abantu bake cyane rero iyo tuvuga FDLR ntabwo twebwe n'ambaza arizo tuvuga tuvuga ibitekerezo byayo tuvuga ibitekerezo uko itekereza bari abayobozi bayo bari hariya bakuru bari n'abagiye bapfa ba mudacumura bande ariko n'abahari bitwa ba gasto yamuremye abari bitwa ba bantahunguka Pacific uyita Omega bari ntabwo ari kuvuga ko batazi icyo bakora no abatazi icyo bakora wenda bafashwe bugwate ni ruriya rubyiruko rwavukiye hariya rw'abarwanyi batoye ariko bariya bari ku leadership yabo icyo bakora barakizi